Cedric arahizamenye ibanga rye na Jackie. Ubushombe yakomeje gukaza ingamba zo kurinda umutekano w'amatungo ye, ariko ntabivugaho rumwe na Kankwanzi. Nurunana. Mana yanjye we. Chaka, chaka. Ubu se yagiye koko. Sheri. Karame devo. Urampamagaye. Mbese uri? Ndi hano mu gikari. Ndi kwiborosa amenyo. Shabi ni ibiki wakoze koko? Ye? Nakoze ibiki Sheri? Uzi ko amata nari nsize kuziko nk'ubwengu yareba yabiriye muziko yabiriyemo pe yashizemo none n'isafuriya yatangiye kunuka. Ye? Ngo yabiriye muziko? Nukuri ngwino urebe. Ye baba we. Yashize mu isafuriya neza neza. Ako si ubu wowe ko nari ngiye gukubura hariya hanze ngasiga nk'ubwengu yancungira atabirira muziko kuki utabikoze koko? Kandi nk'ubwiye ko nari ndimo kwiborosa mu rwego rwo kwitegura ngo njye mu kazi. None si ibyo byari kukubuza gucunga ko amata atabirira muziko? Mbese ugira ngo ushoboye imirimo ibiri defo. Maze kubona ko burya mwebwe abagore mushoboye pe. Yaba wowe rwose wari kubikora byombi bigashoboka. Iki ni igihombo rwose. Yajya amata yose abiriye muziko ni ukuri. Ubusaba abana baranywa iki muri iki gitondo koko? Shaka nta kibazo, reka mbatekere igikoma baba ari cyo bonko. Igikoma gusa koko devo? Urumva iryo funguro niriwe ryuzuye. Rwose haraburamo ibikomoka ku matungo. Nta kibazo ariko. Reka ngiteke ndashyiramo agafu k'indagara. Aha, ibyo biraba ari byiza rwose. Kuko tugomba gukora ibishoboka byose mu mafunguro y'abana bacu hakabonekamo ibikomoka ku matungo. Kuko bifite intungamubiri zihariye zitaboneka mu bindi biribwa zituma umwana akura neza. Ubu se ko mbona bikomeje kutubana ikibazo koko. Dukeneye umukozi wo kudufasha rwose. Ubu yaba hari ntabwo aya mata babiriye muziko. Umva rero nkubwire. Reka dushyiremo umwete dushaka umukozi. Arakenewe cyane muri urugo rwacu pe. Mama. Egumana, kujurira ari. Ihangane dore amata twari tubatekeye yashiriye muziko. Reka ngire vamba tekere igikoma. Ahubwo se ko mbona yibyiringira mu maso. Mama, sonye yikunjye. Ariko si ibyo ni ibiki? Uyu mwana kuveje akomeje gutaka amaso. Ambyere. Nanjye nayo bicaye amaso uyu mwana yabaye rwose. Cyangwa ari ejo mwarakinnye mwiteramo umukungugu. Oya. Shaka. Ndakumva. Nukumfasha ukanshigishira iki gikoma ngakurikirana ikibazo cy'uyu mwana. Ri. Karame. Ngwino hano ndebe Sheri. Wikomeza kuyakuba cyane. Ndakomeza ngo ukurikirane nibiba ngombwa ndakujyana kwa muganga. Sibyo? My God. Mana yanjye we. Wasi ko nkanze na di. Ubusubwo ni waruzi ko mpari. Reka da. Ubundi se ugiye mu biki muri iyo telefone? Wahora n'ikishaho na di. Ndimo kugerageza kwishyura mituweli nkoresheje ikoranabuhanga kuri telefone yanjye, ariko ndabona neti wakinaniye pe. Ubu se niki cyabaye kwihuza miyoboro ko ngerageje kenshi byanga? Wabuze netiwaka se? Ahubwo se na di. Karame, kunyitegereza gusa aho kumbwira icyo ushaka kumbwira Patri. Cyakora ndumiwe. Umijwe n'iki se? Ariko se we, ubwo mabuja nyese aje wamukira koko na di? Nakoze iki? Ubwo urumva yakuri kugakora n'uko kuntu uje wambaye? Nambaye nabi se? Ni mini namba wani kabisa. Uzi ko bitwa no kuba waje wiyambara ikariso gusa. Ehe, ndakwamye Patri ngenda kwiyamye. Urumva? Ni ukuri wakabije kwambara akajipo kagufi cyane. Sinzi niba nyese uri bumukire rwose. Natakwirukana ungaye. Mbabarira wana. Ibi nibyo bikurura abagabo umwana. Havese nyine. Nibyo bikurura abagabo sano ni mu kabari ko ari muri Sado kwa Firenadi. Uzi ukuntu mbona batwa iyo ndimo kuboza mu mutwe Patri. None se abagabo mu tubari si bo bagabo baza kwiyogosha hano muri salo? Mbese ubundi wowe kuba naje nambaye gutya hari icyo bigutwaye? Njyewe se njye ntacyo bintwaye da. None se njye kukwirebera wiyambariye gutyo n'isaha rwose. Sawa rero, ubwo rero niba nayo gushimisha umenye ko abandi bagabo ari sawa sawa. Sinabamo n'umwe nirobera da. Uvuze kurobesha ndibuka. Mbese we kutambwiye ko ntakubwiye iki se? Ibya ya mise wari wihaye kuri mwarimu umugisha. Mbabarira. Ibyaciyemo se ubamaze kumwigarurira mwabaye inshuti nk'uko wabipangaga? Mbirimo umwana, natangiye kumuhinga buhoro buhoro. Noneho urabitangiye? Neza cyane Patri, intambwe ku yindi. Ubu ndimo ndamwototera, kandi nzakomeza. Buriya mwisha n'aba adafite umushore wa rwihishwa, nabyo nzabimenye. Nusanga mufite se bizagenda bite na di? Ubwo nyine kumwinjirira bizangura, ariko niba atamufite, nzahita mwigarurira.
keretse niba urushinge rwararyamye ariko niba ari ruzima ni njye nawe ubu umushire wa mugisha se cyane rwose nicyo ngambiriye umva se ndakumva umva uzamumpimira urebe niba isakibika kabisa icyo ni ikintu cyoroshye kuri njye rwose uzambaza Obama, iyo mishwi yihorera ahubwo nyina irazikurikire. Ariko witonde itagushwara turankubushize. Uzikari byo koko we, dore mishwi irayikurikiye. Ariko se mwabana, izo nkoko murazishaka wiki? Mwazihoreye ko? Turashaka kuzicyura mama. Nyuma muziretse ziracyitorera dore haracyari kare. Ndibasha. Kumbona mutari gusubira mu masomo yanyu, ahubwo mukaba murimo gukina n'inkokora. Paparaje. Ndaje nyine. Papa kuza utazanye moto. Yego ko. Moto isize ubusho. Ni muhore mwihorere basha. Eh. Imugaba giye nyine niyo ruba. Iki? Ubuze byabaye? Ibyagenze bite busho? Moto yarengushye rwose. Moto yabaye iki papa? Wayishyizeze. Lisansi yanshiriyeho. Ubwo ndasunika. Rugeza rwose numva ndaraniwe. Kwisunika biranga. Nuko mfata umwanzuro wo kwicumbikisha rwose ndihizira. None simbwira nkaza nkagufasha kwisunika papa. Uvuye umwana ati. Nari kukubwira nise. Kare. Icyo kibwejura muri uwo mufukuzanye ni iki busho? Ni ikibwana mama. Papa azanye ikibwana. Kibaba we. Iyo mbwijyanye busho. Wijyanye ko. Gusa kama. Wagiye utuza. Mbabarira. Uri akamaro k'imbwa. Kana kahese. Nubwo dufitiye dukengushye bakatwibihe neza cyacu rwose yazerereye uzi ko iyo tubuza kuba tubifitiye ratujwe nk'uko nshaka tuzi ingiyi abajura bataba baratwibiye ihene rwose busho mbabarira iyo mbwi isubiza aho uyikuye ntabwo ashaka muri urugo rwose rega ntibishoboka ntabwo bishoboka rwose niko kirere nawe ubamo kandi namwe ntimushake imbwa hano ngo nyisubizeyo oya wiyisubizeyo papa imbwa turayishaka rwose naho ikiri kutavuga yihorere papa yihorere turayishaka hano mu rugo mama urabyumva rero kwimbwa tukeneye hano mu rugo uri umwe mu bantu batatu rwose badashaka imbwa ngo sare kindi bazara ariko se boss washize makazi kise dirika karika guceza umwuka Umva mwana Patrick, eh, nakomere irindi cupa mwana tumwe mu mwana. Ni bakazane kabisa. Ni bakagwe kabisa twimwere kweri. Ariko rero mwana, tumwe vuba dutahe rwose mu byataza kukurakarira. Gasha mwana nari bohoye Patrick. Uko tari gusoma ariko. Era no buryohe. Cyakora nange byantangaje kubusigaye zinywa ku mugaragaro. Reka nzimwe nakubwiye ko nibohoye mugeni isambwiye iki. Havise nyine udashaka gusuzugura umubyeyi. Wahapise kumusuzugura sha Patrick. Ariko nyine sinkimutinya tu. Ubu namaze kwishyiramo ubwirinzi kweri. Ubwirinzi bwishyize. Muri make mugeni ntashobora kumbuza kwisomera ka. Nange birantangaza. Bona utakimutinya rwose. Sinkimutinya mana. Rega ajya amenya ko atari mama. Umva wowe upima. Kandi nzoga sha amafaranga arahari. Ariko Cedric, aya mafaranga y'usengerezo yakoreye koko kudakora. Mbwira n'ukuri. Uzi ko nangiye yakorera ntabona amafaranga nka yawe. Umva sha amafaranga bajya afite kapuro. Ariko njye nubanga ufite gishuga mami we. Ni nde wabikubwiye kandi? Njya byumva tu. Mbwira mwana. Ariko we, uriye se muganga Jack? Reka mwana Jack iri cyo tubisanzwe bro. Ni uguhereza ku note se mwana. Kandi wasanga ari mugeni ukwirakwiza izo guru. Urakomeje? Usiga uvuga mama we mwizina? Kusiwe wambyaye. Respect mwana, nyibwirira. Ubushoga mama ni Jackse. Making melodies in my heart to the king of God, dance aside and alone, making melodies in my heart. Nyagoku, turirimbe twembe. Urashaka se ko turirimbana mwana wa? Niko mwuzuko. Urashaka ko turirimbana? Rinda we. Kamenya gako. Uti ngo turirimbe? Yego.
ngaho turirimbe. Making melodies in my head. Making melodies in my head. Oya nyagoku. Turirimbe iyo nayirimbaga. Ariko se wa bwana ubwo urumva urwo ruzungu rwanyu nduzi koko urashaka ko nira umururimisha. Siyo mwarimu atwigisha se. Ahaha ngaho ngero ndirimbire numve. Making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart. Mama raje, mama raje, randri mama raje. Mbese wa mugani randira rihehe. Nsanza kina n'abandi bana hariya ku irembo. Mwiriwe mute se mukecho? Yewe twiriwe neza. Ri. Kame mama. Ngwino dutahesha. Eguko. Uretse mbanze muhumuti. Ngo muhumuti? Hee. Uwo ni muti bwoko ki mukecho? Uri no muti nshaka kumushyirira muri ari ya maso ye dararima kuyataka. Yewe. Aragera aho kabona arimo arazenga mama rira. Mberi. Kame mama. Ya maso yawe yakomeje kuba ikibazo? Yego. Oh la la. Namusize mu gitondo yataka. None bigeze muri uyu mugoroba kimurya koko. Ubwo rero nane namuse kuri ibi byatsi. Ngo nkamurema ya mazi yabyo ndiye ko hari icyo byatanga. Reka reka mukecu. Have ntumushyiriremo ibyo bintu. Ye? Kare yego kuyambwiye ngo arayambura mama. Oya, oya rwose. Niba gikomeje kukurya reka ejo nzajye kukuvuza. Maze wihangane ejo nzakujyana kwa muganga w'amaso. Yego. Haretse se tukagerageza uyu muti w'ibyatsi tukamushyiriramo tukareba ko byagira icyo bitanga devo. Shase Derek. Ndabona amafaranga yagushiranye asigaye rikaza utaha. Wave mwana Patrick. Nidushobora gutaha kandi ariko byaba bitangiye kubyumva. None se andi mafaranga usigaranye mwana. Wave yajize. Yajize. Utahe rero. Wave. Naho njya Patrick. Urarara mu kabari se. Utaha niba wowe ushaka gutaha. Buri njye haracyari kare cyane rwose. Ubu uraza kukubwira iki mama wawe koko? Ndakuvuga ko mu gihe atari mama. Mama undaze mujadze na mumaze bimonyo urumva neza. Okay basi basi ahubwo na umva reka zabeje wajya twohereza amafaranga azigaye tumwe mwana. Umva shere wa ukohereza amafaranga ninde sha kare ni wa makarenge ngo nashoka bamufite undi wakwemera kohereza amafaranga atarishuka bamenye koko. Ewe gapo. Gano no mubwizo kuri. Mwira rwose. Ari kuri banga man. Sibyo. Mwira nyine. Icyango zabivuga Patrick. Oya. Zakubekira banga rime mwana. Nyine zaje ni muza kacaki. Ye? Zaje kubwira ni Jackie. Bugaguriya uko kigondera buzima cyanye rurembo. Uwo kabisa ubwo ngubwo nyine. Niwe ngiye guhamagara ayohereza amafaranga. Urumva ashobora kuyanyima se? Sezi, uravugije kuri cyangwa uri bakwikinira. Cedric watangiye kumena icyari ibanga rye na Jack bizamugwa amahoro. Aha, ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze. Mukayikurikira kuri Radio Dis ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio Dis. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho ubutaha.